Hello nshuti zacu bavandimwe, abizera n'abatizera ijambo ry'Imana. Njye muri kumwe nitwa Mugisha Yves, njye tuzajya tubana kuri channel Speak the Truth cyangwa se vuga ukuri, izajya ibera ahangaha kuri YouTube. Tuzajya tubana n'abatumirwa bagiye batandukanye ku ngingo zigiye zitandukanye. Uyu munsi tukaba turi buvuge ku ngingo ivuga ngo ni iki gituma umuntu yemerwa imbere y'Imana. So iyo topic niyo tugiye kuvuganaho. Natumiye umuvandimwe ahangaha, reka basuhuze abibwire amazina. Amahoro bavandimwe, amazina yanjye nitwa Ngoga Adrien. Njyewe rwose Imana yagiriye ubuntu bwo ko turi buze kubana muri iki kiganiro iminota. Umwami ari bushime ko tubana muri iki kiganiro. Murakoze. Okay, urisanga Ngoga ni umuvandimwe, tumaze igihe kitari gito tuziranye. Ni umwizera ubutumwa bwiza. Reka dutangire dusenga dushima Imana ko itangiye uno murimo kandi tuniringira ko ari izawusohoza. Reka nsenge. Data, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi ugira. Tugushimiye ko watugeneye iki gihe, ni wowe twambaza kuko ari wowe Mana yacu, tukaba tudafite n'isoni zo kuguhamagara no kukwita Data. Ushimwe Mwami. Turatangiye rero, ubane natwe, tukweretse ibiganiro byose tuzagira kugira ngo Uwiteka bizagira abo bizafasha, abo uzabikoreshe Mwami mu kuzura abantu bagiye batandukanye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ngoga, ni karibu kuri iyi shene. Urisanga. Nishimiye ko dutangiranye uru rugendo rwose. Imana iguhereze umugisha. Nagira ngo aba bantu badukurikiye tubanze tubabwire ngo umutumirwa wacu ubu ngubu ni muntu ki, ninde, wanyuramo muri make ukatwibwira. Si amazina gusa cyangwa se n'ibindi, ni ukuvuga ko twibwira tukakumenya nyine nk'umuntu ugiye kutuganiriza. Urakoze. Amazina yanjye yo nari nayababwiye, ahubwo ndumva ibyo nababwira n'ubundi ari ibyerekeranye n'ibyo tugiye kuganira muri uyu mwanya. Icya mbere ni uko ndi umukristo, nkaba nizera Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ubwo icyo bivuze nyine ni uko ndi umwana w'Imana. Ushobora no guhita wibaza ati se ko wabuze ko ari umukristo, kandi ibyo ni ibintu nyine bisanzwe nyine kuko abantu benshi nyine bavuga yuko ari abakristo. Ariko ngewe nyine iyo mvuze ko ndi umukristo, mba nibuka nyine ko hari umuntu witwa Kristo nyine nizeye akankiza ibyaha byanjye. Mu by'ukuri mba nibutse uburyo ndi umunyabyaha, nkibuka umuntu witwa Kristo ko ari umukiranutsi 100%. Rero umuntu witwa Kristo koko yarankijije, ariyo mpamvu nitwa ko ndi umukristo. Ikindi mvuga, bavuze ngo nibwira abadukurikiye ubundi we, ni kuri uwo murimo nyine yakoze muri ngewe nyine. Ubwo nari umunyabyaha, naratsinzwe n'urubanza, Kristo arankiza. Noneho yankijije ati. Nyuma nyine yo kumara igihe kirekire nyine nibwira ko nkijijwe, kandi mu by'ukuri nishwa umutima wanjye, naje kumva ubutumwa bwiza bwa Kristo, buvuga uburyo umurimo Kristo yakoze mu cyimbo cyanjye. Ubwo nari maze igihe kirekire nyine nshakisha icyankiza, nibwira ko kuba umwana mwiza, kubahiriza amategeko n'ibindi byose nyine nk'ibyo ko byabasha kunkiza, ariko
nyuma ngahora numva mfite umwenda ngomba kwishyura utarangira. Nyuma rero naje kumenya ko Kristo ari we wishyuye umwenda nasabwaga wose, nyuma yo kwishyura ibyaha byanjye byose akabihanirwa, hanyuma akampa gukiranuka kwiwe, hanyuma nza kwizera umurimo Kristo yakoze, hanyuma mba umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane, ni ikintu gikomeye kwitwa umwana w'Imana. Ni n'ikintu nanone kiri too dangerous, gikomeye mu buryo buteye ubwoba kutitwa umwana w'Imana. Tugiye kuganira n'umuvandimwe atubwire ni iki gituma umuntu yemerwa n'Imana, cyangwa se ni ikihe kintu kiba cyabaye kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana, cyangwa se Imana imwite umwana wayo, abe yiteguye kuzabana n'Imana iteka ryose cyangwa se ibihe byose. Turakwakiraho umuvandimwe, aho turi bugire ibibazo turaza uze kwihangana, tuzakubwira ati aho hantu ugira ukuntu uhagira hanini cyane, iyo nteruro uyigire ndende tuyumveho. Ni karibu. Urakoze kuri icyo kibazo mbajije. Yego. Icyo ni ikibazo ntekereza kundi umuntu wese nyine yakaba yibaza. Umuntu wese ukiriho, umuntu wese ugihumeka, umuntu utarapfa, nyine mu yandi magambo nyine yakaba yibaza. Ariko nanone ni ikibazo abantu batajya bibaza benshi, kubera yuko batekereza yuko bafite igisubizo cyacyo, kandi nyamara badafite igisubizo cy'icyo kibazo. Ariko icyo kibazo ni ikibazo nyine ngira ngo dutangire mu by'ukuri twibaza, nk'uko umaze kuvuga, ni gute umuntu aba intungane mu maso y'Imana. Ubwo bivuze yuko tugiye kureba nyine ubwo buryo butuma umuntu aba intungane mu maso y'Imana, cyangwa se umukiranutsi mu maso y'Imana. Dutangiye kuri icyo kintu, uko byagenda kose hari impamvu nyine ituma umuntu agomba kuba umukiranutsi mu maso y'Imana. Ubwo ni uko adakiranuka. Nicyo uhita nyine cya mbere ugomba guhita ubanza kumva. Impamvu nkeneye kuba icyo ndicyo, ubwo ni uko ntari icyo nyine nifuza kuba cyo. Ubwo niyo mpamvu nyine nkeneye kuba umukiranutsi, kuko ntari umukiranutsi mu maso y'Imana. Ariko ndifuza gusubiza icyo kibazo nifashishije ibyanditswe byera. Kandi ndifuza gukoresha nyine icyo cyanditswe nsobanura icyo kintu. Ndifuza ko duza gusoma mu Baroma. Ndaza kuhasoma Abaroma igice cya 3 umurongo waho wa 20 tugeze ku murongo wa 24. Romans 3. Yego, umurongo waho wa 20 kugeza ku murongo wa 24. Haravuga ngo kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ari amenyekanisha icyaha. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe udaheshwa n'amategeko, n'ubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Ni nako gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Aha ndakeka mumaze kumva mu ijambo gutsindishirizwa. Gutsindishirizwa ni ukuvuga ngo icyambere uhita wumvamwo ni uko ari igikorwa gikozwe n'undi muntu utari wowe. Gutsindishirizwa. Ikindi uhita wumvamwo yuko hari utsindishiriza. Hari utsindishiriza. Ubwo bidakozwe nawe ubwawe, ubwo hari undi muntu wabikoze mu cyimbo cyawe. Icya gatatu wumvamwo hari uwatsinzwe. Ibyo ni ibintu bitatu
biri muri iryo jambo ushobora gutekereza ugakora muri iryo jambo tuzi gutsindishiriza. Hari uwatsinzwe, hari utsindishiriza. Yego. Muri iryo jambo uhita nyine wumva ibyo bintu nyine. Yeah. Ariko nk'uko wabivuze, reka duhere asikura ngo tugere nyine kuri icyo kintu twumva ukuntu umuntu aba intungane mu maso y'Imana. Yeah. Ese ubundi nyine kubera iki umuntu nyine akeneye kuba intungane mu maso y'Imana? Kubera iki atari intungane imbere y'Imana? Okay. Nicyo tugiye guheraho. Ubundi kubera iki nyine uyu muntu atari intungane mu maso y'Imana? Iyo tugiye mu byanditswe byera, tukajya mu gitabo cy'Itangiriro, tubona ukuntu Imana yaremye umuntu. Yeah. Tubona ko yaremye Adamu n'umugore we Eva. Yes. Tukabona uburyo yabahaye itegeko ry'uko bakwiye nyine mu by'ukuri kurya ku biti byose byo mu ngobyi ya Edeni, uretse igiti kimwe cyonyine ngo cyamenyeshaga icyiza kibi. Ariko tukabona uburyo sogokuruza wacu Adamu dukomokaho atabashije kumvira Imana, aho yarenze akarya kuri rwa rubuto Imana amujije kurya. Yego. Ni ukuvuga ngo uwo munsi ahinduka uwanduye maso y'Imana kuko atagize gute, kuko atabashije kumvira Imana. Yeah. Bw'icyaha ni ukutumvira Imana. Yeah. Hari ukuntu umuntu nyine ajya kumva icyaha nyine agashaka nyine kukiminimiza. Ariko ikintu cyose kitarimo kumvira Imana, icyo kintu ni icyaha. Rero tukabona ibyanditswe byari bivuga yuko ngo abantu bose bakomotse muri Adamu, bose bandurijwe muri we, cyangwa se icyo cyaha cya Adamu nabo cyababazweho. Kubera kuko bose baturutse ku muntu umwe, babyawe. Yego. Umurongo Imana yashimye ko abantu bose bazakomoka muri Adamu. Yego. Imana nyine umugambi wayo nuko Imana yapanze. Yeah. Yuko abantu bazakomoka muri Adamu. Rero ubu sekuruza w'abo bantu amaze gucumura bose ubwo bandurijwe muri we, nk'uko ibyanditswe byera bivuga n'ubundi. Yeah. Bose bandurizwa muri we. Rero nyuma y'uko kwandurizwa muri Adamu, umuntu avukana icyaha. Ntabwo nyine umuntu nyine bisaba nyine ko akora icyaha kugira ngo ahinduke umunyabyaha. Ntabwo bisaba nyine yuko ukora icyaha kugira ngo uhinduke umunyabyaha. Ahubwo iyo ukoze icyaha uba ugaragaje nyine ko uri umunyabyaha, uba ugaragaje uwo uri we, ugaragaje natire, ko natire yawe ukomora kuri sogokuruza wa Adamu ni icyaha. Okay. Nuko uri umunyabyaha. Ari niyo mpamvu tubona umwanditsi wa Zaburi ari witwa Dawidi, iwe bashije kumva yumva inkomoko y'icyaha cyiwe. Muri Zaburi 57:7 aravuga ngo dore naremanwe gukiranirwa. Yego. Mu byaha nimo mama yambyariye. Yeah. Urumva Dawidi we akomoze ku nkomoko, dore naremanwe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Kuremwa ubwo avuze nyine ko akunda umwana nyine abakira urusoro mu nda nyine abakikirema. Dawidi we avuga yuko muri icyo gihe biri jambo ry'Imana rivuga ngo mu isamwa ryanjye nari umunyabyaha. Yego. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo ugirwa umunyabyaha nuko wakoze icyaha runaka, ahubwo wowe wavutse uri umunyabyaha. Ubwo ibyaha twabyita like ni imbuto. Yego. Zabyawe n'umuntu kuko ari umunyabyaha abyara. Yego. Yibyaramo gukora ibyaha. Yego. Okay. Ibyo tubona akora ibikorwa byiwe ni imbuto z'uwo ari we mu mutima wiwe. Yego. Ariyo mpamvu nyine Dawidi avuga yuko we yabashije nyine guhishurirwa, abona inkomoko y'ibyaha byiwe y'abantu benshi batabona. Umuntu yakoze cyane avuga ati nashutswe, cyangwa se ni environnement mbi ndimo. Nabyandujwe na runaka niwe wanyoheje. Ibyo nyine ni ukutamenya mu by'ukuri cyangwa se kamere yiwe imurimo. Ni ukuri umunyabyaha, ahubwo wowe uwo muntu gusa ashobora kuba gusa yagufashije gusa kumenya uwo uriwe. Ariko iyo ubikoze, ndetse ikindi nyine kigaragaza yuko ibyo byaha ni kamere yawe wifitemo, nuko nta muntu ukora icyaha buri gihe icyaha nyine kiza kiryoheye umuntu mu kugikora. Rero ibyo ntibigaragaza yuko ntabwo nyine ntabwo bisaba nyine ngo runaka ngo abanza kwigisha cyangwa se kwanduza.
Even niba urebye no ku mwana w'uruhinja, umwana ukiri mutoya atangira kwiba, nta muntu yabonye yiba, ararakara, agira umujinya, kandi ntawamutoje ngo barakara gutya, kuko ni kamere y'icyaha nyine muri we, ituma nyine ariyakitinga gutya cyangwa se yerekana gutya, kubera ko nyine ni umunyabyaha muri kamere yiwe, kuko niko yavutse. Ibyo rero nibyo tubona nyine, iryo vuko rya muntu akomora kuri sekuruza Adamu niryo, kuko umunsi Adamu yacumuraga n'abazamukomoka bose bakandarizwa muri we, umuntu yari atandukanye n'Imana. Ndetse nabyo Dawidi agera kuri Zaburi ya 58 niba ntibeshye, akavuga ngo nyine ngo umuntu nyine atandukanwa n'Imana ngo mu ivuka ryiwe. Atandukana n'Imana mu ivuka ryiwe, kuvuga ngo ukivuka utandukanijwe n'Imana, ntabwo bisaba ngo banze ukora ibyaha, kuko twabonye yuko icyaha nyine ni kamere uvukana kuva umunsi bagusamaga. Uko tubona nyine Dawidi abivuga kuri Zaburi 51. Ibyo rero ko bimeze bityo, bivuze ngo ukivuka uri umwanzi w'Imana. Aho niyo mpamvu nyine twaje kibazo ngo ese kubera iki umuntu nyine akeneye kuba intungane amaso y'Imana, nuko avuka atandukanyijwe n'Imana, avuka ari umunyabyaha kandi Imana irakirana. Ikindi kandi nuko icyo kintu atari inkuru nziza mu matwi y'umuntu. Nubwo abantu nyine bagifata nk'ikintu cyoroshye, ariko icyo ni ikintu uzabazwa n'Imana ku munsi w'imperuka, nigusanga udakiranuka nk'uko yikiranuka, cyangwa se utari intungane mu maso yayo. Turibuze kureba uburyo umuntu aba intungane mu maso y'Imana. Icyo ni ikintu Imana izakubaza nyine, kumugaragara ikubaze ngo kuki udakiranuka nk'uko nkiranuka, kubera yuko wowe ntakiranuka. Ariko abantu benshi rero ntabwo nyine bita ko nyine kuri icyo kintu. Ni rutkoza y'ikibazo kiri hagati, ikibazo gikomeye cyane kiri hagati y'Imana n'ikiremwa muntu. Yego. Nuko gusa yavutse ku wacumuriye Imana, akomoka ku wacumuye kera, bityo nawe avukana icyo kizira cyazavukana ubwo busembwa. Ariko nanone ntabwo tugiye kuvuga nk'aho uwo muntu we ari umwere, sibyo? Kuburyo tuvuga ngo abikomora kuri Adamu, ariko Adamu atariko njyewe ndi umwere. Ntabwo uri umwere, kuko nawe ukora ibyaha. Nawe uri umunyabyaha. Wenda bavuga ati njyewe ndi umwere bitewe nuko ni icyaha cya Adamu cyonyine mfite, sibyo? Hanyuma nabayeho iminsi yanjye yose, ubuzima bwanjye bwose nta cyane kimwe nkoze. Byibuze wenda habonetse uwo muntu, ariko nawe ntiyaboneka, ntabaho. Umuntu wese ariza umutima we yuko rwose ari umunyabyaha. Hari n'ibyo umuntu atabasha kubonesha amaso yacu ngo umenye yuko uri umunyabyaha, cyangwa se umenye ko ngenda umunyabyaha, bitari ko njye sindaba mu mutima, kuko Imana nayo ireba mu mutima, ntabwo ireba gusa ibikorwa byacu. Ni ikihe gipimo cyiza umuntu apimiraho gukiranuka kwe? Ni n'ikihe gipimo cyiza tumenyeraho ko umuntu arimo gukiranuka ku bw'Imana, cyangwa se arimo gukiranuka ku rugerero rw'Imana, ku buryo nyine hataza kuzamo urujijo ruvuga ngo ese gukiranuka kw'Imana ni ukuhe, gukiranuka kw'abantu ni ukuhe? Kuko mbona ko mu bintu twakuriyemo kenshi ababyeyi badutozaga, hari ibyo badutozaga kureka, ntugakore iki, ntukagire gutya na gutya, kandi ijambo ry'Imana ryo yatubwira ngo wubahe so na nyoko. So ni ukuvuga ngo twarabubashye ababyeyi muri byose. Ese Imana yabipimira gukiranuka kwayo ku bya sosiyete, abatuyobora cyangwa se ababyeyi bacu baba batubwira kubahiriza, cyangwa hari ugukiranuka kw'Imana? Nyine ndatekereza ko icyo kibazo urimo kucyumva. Nacyumvise. Guhabanye n'uko abantu mbese muri make. Icyo nicyo twari tugeraho mu minota mikeya, ariko abantu nyine ntitubisubiza, nyine bareta bacyumva. Nta kibazo, dukomeza. Icyo twari tukiriho ni uburyo umuntu nyine atandukanijwe n'Imana, akaba ariyo mpamvu akeneye kuba umwere mu maso y'Imana, kuko Imana yo yiteguye kuzakubaza impamvu
utari umukiranutsi imbere yayo. Utararenga aho ngaho natekereje ikintu. Nakomeje kwibaza gutya, ndibaza why ni ukwera iki umuntu akeneye kubana n'Imana? Biremereye bingana iki, bingana gute kuba umuntu atabanye n'Imana cyangwa se atabana n'Imana cyangwa se atazabana n'Imana? Kuba umuntu ari umunyabyaha biteye ubwoba bingana gute? Ku buryo nyine tuza kureba umumaro, tukaza kureba impamvu nyine ifatika, niba koko dushobora kuyumva naho tutanayumva, ariko akaba ari uko kuri mu by'ukuri, kuko twiyemeje kuvuga ukuri. So wadusobanurira neza ku buryo umuntu amenya deeply mu mutima ngo iki kintu, uku kuri, umucyo w'iki kintu n'uyu nguyu. Rero uburyo iki kintu kimeze cyangwa se uburyo ikintu nyine giteye ubwoba, ni ukuvuga ngo kutaba intungane mu maso y'Imana bivuze yuko uyu muntu, kuko Imana yo tubona ijambo ry'Imana rivuga yuko Imana izabana, sibyo, n'abakiranutsi, urumva, gusa n'abera nk'uko yera gusa, urumva. Ubwo ibyo bivuze yuko abatera nk'uko Imana yera cyangwa se abanyabyaha batazabana n'Imana, batazabana n'Imana. Ndetse akaba ari byo ubona abantu benshi nyine hari n'abo bitera akavuga ati mfite ubwoba nyine bwo ntazabana n'Imana, kuko ahantu hatari Imana hateye ubwoba. Kandi tubona Bibiliya ihagaragazwa ni muri Gehinomu, sibyo, mu muriro waka utazazima w'iteka ryose. Aho niho hantu abatazabana n'Imana bazaba bari. Ntabwo ari ukuvuga ngo batazabana n'Imana bazaba wenda urugero bari ahantu se wenda hameze ukuntu heza. Ntabwo ari heza. Iki cyo rwose ni ikintu nyine umuntu agomba kumva, ndetse ntekereza ko n'abantu benshi bazi nubwo batagereza uburemere, ariko barakize neza yuko batazabana n'Imana, azaba ari mu muriro w'iteka ryose. So ibyo rero ntabwo ari ikintu cyoroshye. Hari n'abavuga ati ariko uwo muriro tuzanawumenyera. Uwo muriro tuzanawumenyera nitumara nk'iminsi. Ariko ntabwo bishoboka. Sinzi yuko n'uyu munsi uramutse ufashe akaboko kawe ukagashyira mu makara ukamaramwo iminota 5 ushobora kuba wamenyereye. N'amasegonda 30 ni ibintu utakishimira ntabwo byashoboka mu mubiri. Rero abo bantu utazabana n'Imana kuko ari abanyabyaha, abo bantu bazaba bari mu muriro utazima nk'igihano cy'ibyaha byabo. Bazaba batandukanijwe n'Imana mu mwurira ngo muremure kandi uri nk'umuriro utazima. Ibyo rero ni akaga nyine ku muntu. Ariko ngarutse ku cyo twari turiho, uyu muntu ni gutaba intungane mu maso, cyangwa se niki gituma agomba kuba intungane mu maso y'Imana kugira ngo yemerwe n'Imana? Tumaze kubona yuko umuntu umunyabyaha avukana kamere y'icyaha, kandi iyo kamere y'icyaha ikindi ni uko we adashobora kuyikuraho, adashobora kwikiza ibyo byaha byiwe. Ko twabonye ko hejuru ni ijambo gutsindishirizwa. Gutsindishwa twabonye yuko ntabwo biva kure nyine, uhita wumva yuko ni igikorwa wakorewe, watsindishirijwe, bivuze ngo wari watsinzwe. Abantu bose rero bari muri iyi si batsinzwe n'urubanza, kandi aho barutsindiwe ni imbere y'Imana. Ni imbere y'Imana. Uvuga ngo ntabwo umuntu, Bibiliya ntabwo ivuga ko umuntu atsindiwe imbere y'abantu. Uvuga ngo ni imbere y'Imana. Ni imbere y'Imana. Najyaga ko kana abantu bakumve cyane. Yego. Noneho iyo usomye muri hamwe twasomye mu Baroma igice cya 3 umurongo waho wa 10, haravuga ngo nk'uko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ngo ntawe umenya, ntawe ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Urumva, abo ni abantu bari mu isi hose. Bivuze ngo bose ni abanyabyaha, ngo ntawe ushaka Imana, ngo ntawe uyimenya, ngo ntawe ukiranuka, bose barayobye. Aba ni abari mu isi bose, ntabwo barimo baravuga igice kimwe cy'abantu, ni abari mu isi bose. Ni ukuvuga ngo abantu bose bari mu isi bose batsindiwe n'urubanza mu maso y'Imana kuko ari abanyabyaha. Kandi tuzi ko Imana idashobora kubana n'umuntu ukiranirwa.
kandi icyaha ni ukutumvira amategeko y'Imana. Nabyo turi buze kugeraho. Yego. Ariko reka mpita ngera kuri ibyo wenda tudafite iminota myinshi. Yego. Ni ukuvuga ngo aho twasomye bigeze ku murongo wa 20 bivuga ngo kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana icya mbere nta muntu uzatsindishirizwa ngo n'imirimo itegetswe n'amategeko. Agaragaza yuko niba hari umuntu utekereza yuko azatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, icyo biri ikivanyeho. Bivuze ko ntawe uzatsindishirizwa. Ntabwo bivuze ngo birashoboka. Bivuze ko ntawe uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Ngo amategeko umumaro wayo ngo ni uko amenyekanisha icyaha, ntabwo atsindishiriza abantu, ahubwo ngo amenyekanisha icyaha. Niyo akwereka wasambana, akakubwira ngo mu mategeko y'Imana harimo irivuga ngo ntugasambane. Ni ukuvuga ngo ni itara cyangwa se ni itoroshi rimurika mu mwijima, ikiri aho hantu mu mwijima kigahita kigaragara. Yego, nuko twagerageza kubyita. Ni ukuvuga ngo amategeko ni itara ritwereka ububi bwacu, twereka umunyabyaha bwacu. Rero amategeko ntabwo ahamaze kubivuga umwanditsi w'uru rwandiko Pawulo aravuga ngo kuko imbere yayo, ubwo ni imbere y'Imana, imbere y'Imana ngo aravuga ngo nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ntibishoboka yuko imirimo itegetswe n'amategeko yagutsindishiriza. Ibyo rero bikuraho bya bindi abantu bibwira, bakibwira yuko kubahiriza amategeko y'Imana, kuyumvira, ibyo bishobora kubahiriza kubana n'Imana mu ijuru. Ndetse ugasanga ari byo umuntu yigishwa kuva ari mutoya kugeza akuze, yuko niba yumvira amategeko y'Imana azagira gute, azabana nayo. Nyine muri magambo azahinduka intungane mu maso y'Imana. Kandi ibyaha Pawulo avuze yuko kuko bidashoboka, ntibishoboka ko umuntu yatsindishizwa n'amategeko. Kubera ko umumaro wayo ntabwo ari ugutsindishiriza umuntu, ahubwo ni ukwereka umuntu ibyaha byiwe n'ububi bwiwe. Mbese ahishura umwambaro wa nyawo umuntu yambaye. Yego. Noneho rero abantu kubera ko batumva icyo amategeko, umumaro w'amategeko uwo ari we, ahubwo bashaka kuyakoresha umurimo amategeko atariho. Nyine ni nko kubona miriware wireberamwo, sibyo? Urugero ugiye muri miriware, ugiye ubonye wenda ufite wenda ikintu wenda mu maso, hanyuma ushatse gukoresha miriware kubana icyo kintu kiri mu maso. Akazi ka miriware ni ukukwereka icyo kintu nyine kiri mu maso yawe kitari nyine kitameze neza. None wowe ubwo urakoresha ikindi kintu kugira ngo uvane, wakoresha intoki, wakoresha kandi kantu kugira ngo uvaneho umwanda ufite mu maso. Rero ni nk'uko abantu bakoresha amategeko. Amategeko akweretse ibyaha byawe, ariko ushaka no kuyakoresha mu mumaro utari uwayo, w'uko ukeneye nyine noneho yuko anakubwira umukiranutsi imbere y'Imana. Kandi ibyo bintu atari byo amategeko yakenewe, ahubwo ni uko yerekana icyaha. Rero umuntu agahora imyaka ye yose ahirimbanira kuba intungane mu maso y'Imana, abiheshejwe n'ayo mategeko, nyamara amategeko atabitanga. Ugasanga umuntu kuva avutse kugeza apfuye ni uko guhirimbana afite. Ndetse ari nacyo kintu Kristo yasobanuriraga abafarisayo, ababwira uburyo ngo bashaka kwikoreza abantu umutwaro ubwo badabashije kwikorera. Kubera iki? None agerageza kubasobanurira uburyo amategeko aremereyemo. Iyo wumvaga nyine bari buze kuyakora bakasoza, kandi nabyo ntibishoboka. Aya mategeko ko hari umuntu wayakora 100%. Akagenda abasobanurira amategeko ku mategeko. Batamwumvisha ko babwiye ko ngo ntugasambane. Ariko nyine babwira yuko nureba umugore wa mugenzi wawe ukamwifuza, uzamaze gusambana nawe. None birenze kuba igikorwa cyo gusambana, ahubwo nunabitekereza bibaye icyaha. Bityo niba icyo ngicyo ari cyo cyaha, ariko gapuye gatoya twafata kuba watekereza gusa kwifuza urugo rw'abandi cyangwa se umugore wundi, niba ari icyaha utaranagikora, ntekereza ko abantu benshi byaba bigoye ko hari abatsinda. Ni ukuvuga ngo sinzi ko hari umuntu wavuga ngo ngiye kuva navuka kugeza
kugeza uyu mwanya sindifuza umugore wundi cyangwa se sindatekereza gusambana. Uwo muntu sinzi niba hari. Cyakoze ushobora kuba utarasambana ariko sintekereza ko utaratekereza gusambana. Rero ibyo bikugiza umunyabyaha cyane cyane. Aravuga ati none ikindi kandi mwumvise ko bavuze ngo ntukice, ariko nurakara ukarakarira mugenzi wawe uzaba umeze nk'uwamwishe. Ni ukuvuga ngo noneho reba inshuro urakara ku munsi n'ibihumbagiza, inshuro nyinshi urakara, bivuze ngo ibyo nabyo biragutsinda. Rero agenda basobanura amategeko kubera ko abantu batayumvaga, bibwira ko kuyakora bibuze kubishura, kandi nyamara bitashoboka ko umuntu ari buze kuyakora ngo asoze yose nk'uko ari. Nk'uko tubona Pawulo mu Bagalatiya ku gice cya 3 ndetse kari umurongo wa 12 avuga uburyo rwose ngo havumwe umuntu wese utagira gute ngo udakora ibiri mu gitabo cy'amategeko byose ngo wabisohoze. Uwo muntu avumwe. Nyine niba wiyemeje kuyakora, wanga ufite umukoro wo kuyakora yose ukayarangiza, nta na rimwe wishe. Urumva? Kuko Yakobo we akaza akavuga ukuntu ngo nyine umuntu nusitara ku itegeko rimwe mu mategeko y'Imana yose ngo wese uzaba wayishe. Ngo akavuga Imana ngo kuko uwavuze ngo ntukice ngo niwavuze ngo ntugasambane. Ni ukuvuga ngo nudasambana ariko ukica ngo byose nyine uzaba wabicumuyeho. Ariyo mpamvu rero nyine ubwo nugaruka kuri iki kintu, niyo mpamvu umuntu witwa Pawulo amaze kuvuga yuko bidashoboka ko umuntu agira gute atsindishirizwa n'amategeko. Kuko nta muntu ushobora nyine ko cyangwa se kuyubahiriza. Nta muntu wayubahiriza na kujana. Kandi rero nutabiriza na kujana ngo cyakoze ajya bivuga Pawulo ngo ushoboye sibyo kuyakorera na kujana ngo rwose wabishwaho nayo, waba mukiranutse mu maso y'Imana. Ariko nta muntu n'umwe ushobora nyine kubasha. Tubaza kubona umuntu wenyine wabashije n'umwe gusa, Kristo wenyine abashije kuyumvira uko ari yose nyine akayakora nk'uko amategeko ari. Noneho avuga ikintu rero hano kuri umurongo naye navuze kugira ngo tugane ku ndunduro y'igisubizo cy'ikibazo cyacu twibazaga ku murongo wa 21. Aravuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Ni ukuvuga ngo ahita avuga yuko noneho ngo hari ugukiranuka kw'Imana ngo kwahishuwe kwagaragaye, ariko gukiranuka kw'Imana ngo ntabwo guheshwa n'amategeko. Ntabwo guheshwa n'amategeko twari tumaze kuvuga, kuko tubona yuko amategeko nyine ntibishoboka ko ayo mategeko aza guhesha gukiranuka kw'Imana, kuko utashobora no kuyakora. Ngo ariko noneho hari ugukiranuka kwagaragaye kw'Imana udaheshwa n'ayo mategeko. Aravuga ngo nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya, ayo mategeko twabonye ukuntu nyine ahamya uko gukiranuka nyine kw'Imana. Ukuntu aguhamya ni uko wowe uri umunyabyaha, akomeza gushinja ibyaha yuko wowe utagira gute udakiranuka, akakwereka standard byibuze yo gukiranuka. Akagaragaza gukiranuka kw'Imana uko ari, akweretse ibyaha byawe ibyo ari byo. Kuvuga ngo umaze kumva ibyaha byawe ukabyumva mu mwuzuro wabyo, nibwo uhita ubona gukiranuka koko kw'Imana uko ariko, igusaba uko ariko. Rero utaramenya uburemere bw'ibyaha byawe ntushobora kumva gukiranuka kw'Imana uko ariko, ntushobora kumva impamvu ukeneye. Ni ukuvuga ngo amategeko ahishura weakness y'umuntu, ikibazo cy'umuntu, akanerekana gukiranuka kw'Imana. Akwereka gukiranuka kw'Imana uko ariko. Noneho rero yagera ku murongo wa 21 aravuga ngo ariko noneho ku murongo wa 22 aravuga ngo niko gukiranuka kw'Imana ngo abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukanye. Noneho avuze noneho ko gukiranuka kw'Imana ukuntu n'abantu bakubona, cyangwa se kwa kundi kuba intungane mu maso y'Imana, uburyo umuntu abona cyangwa se ahabwa kuba intungane mu maso y'Imana. Avuga ngo niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukanye. Uko gukiranuka umuntu aguheshwa no kwizera Yesu Kristo wenyine,
ntabwo bavuze ngo kwizera Kristo hejuru yabanje kuvuga yuko amategeko atagukiza, ataguhesha gukiranuka n'ibindi byose gutekereza. Avuze yuko noneho yuko ikiguhesha gukiranuka kw'Imana ngo ni ukwizera Yesu Kristo wenyine. Ubwo ni ukuvuga ngo ikindi cyose watekerezaga cyaguhesha gukiranuka kw'Imana cyangwa se cyaguhesha kuba intungane mu maso y'Imana, icyo ntabwo bishoboka. Niba kitari ukwizera Kristo wenyine, ibyo ufite mu mutwe tayari byarangije kuba disqualified cyangwa se byarangije guteshwa agaciro. Ahubwo ngo baguhabwa biciye mu kwizera Kristo wenyine. Noneho ariyo mpamvu twibajije ngo muri cya kazo nyine twibajije tukavuga ngo hari utsindishiriza, hari utsinzwe. Utsindishiriza rero amaze kugaragara ni umuntu witwa Kristo. Yego. Niwe utsindishiriza umuntu akaba intungane mu maso y'Imana. Noneho amutsindishiriza gute? Icyo nacyo ni ikintu nyine wahita wibaza. Ikibazo twakibaza ako kanya. Tumaze kubona yuko uburyo umuntu yatsinzwe. Yego. Tubona n'uburyo akomeza gutsindwa. Noneho tubona ko n'igipimo cyashyizweho kugupima ugushobora kwe kuba atatsindwa nacyo yakinaniwe kukigeraho. Ubwo rero rwose ni karibu cyane dukomeze twungukirwe, noneho twinjira mu kintu kijyanye no kumenya uyu watsindishirije umuntu. Yego. Impamvu noneho tugiye kwinjiraho, reka maze mbabwire impamvu ya mbere Imana yatanze amategeko kugira ngo akanwa kose kazibe. Iyo usomye hano mu Baroma ku gice cya 3:19 utuzi ko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Urukumva ngo impamvu Imana yatanze ayo mategeko kugira ngo akanwa kose kazibe kandi ngo abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'amaso y'Imana. Rero ni ukuvuga ngo numara kubona yuko nta kibuze gukora kugira ngo ukire, uri buze nyine kuziba, nyine nkuko uri buze guceceka. Paul akoresha ijambo rikomeye mu kuziba. Kwa kundi nyine utari buze kubona n'akajambo na kamwe buze guhingutsa uvuge. Ngo kandi ikindi ni ukugira ngo ubone ugaragara utsinzwe n'urubanza imbere y'Imana, kuko utabasha kumvira ya mategeko y'Imana, kuko utabasha gukiranuka nk'uko Imana igushakaho, kuko utabasha gukora ibyo Imana ikubwira gukora. Ngo ibyo bituma uceceka. Niba warigeze gutekereza ikibi umunsi umwe, birahagije gusa ngo uceceke imbere y'Imana. Niba warigeze kurakaraho rimwe mu buzima bwawe, ibyo birakubwira ngo utsinzwe n'urubanza mu maso y'Imana. Yego. Nicyo bivuga yuko utsinzwe n'urubanza mu maso y'Imana. Noneho rero niho hahita haza umutwe uyu muntu witwa Kristo utsindishiriza abanyabyaha, kuko wowe ubwawe umaze kubona yuko ari ntacyo ubuze gukora kugira ngo ukizwe. Umaze kubona yuko uri umunyabyaha ukeneye ugukiza. Umaze kubona yuko usindwa n'urubanza ukeneye ugutsindishiriza. Ukeneye ugutsindira urubanza, ugutsindishiriza urubanza. Naho tugeze none ni gute Kristo agutsindira cyangwa se agutsindishiriza, atuma uba intungane mu maso y'Imana? Nuko uyu muntu witwa Kristo, tubona ibyanditswe byari bivuga, yaje muri iyi si. Yego. Uko tubona muri Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese. Murimo murumva rya jambo kandi bavuze kuko gutsindishirizwa bituruka mu kwizera Kristo, ngo kugira ngo umwizera wese atagira gutatarimbuka, ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo uru ni urukundo ngo Imana yakunze abantu bari mu isi, ngo ndetse cyane noneho ngo bigatera Imana ngo gutanga umwana wayo w'ikinege. Impamvu yamutanze ngo ni ukugira ngo umwizera wese atarimbuka. Uyu muntu arizera iki kugira ngo ataribuze kurimbuka? Nicyo ari bwizere kuri Kristo. Icyo nicyo n'ikindi bita bibaza, kugira ngo atarimbuka ahubwo abe intungane mu maso y'Imana. Nuko Kristo tubona ibyanditswe byari bigaragaza uburyo
yaje muri iyi si akambara umubiri, ni Imana 100%, akaba n'umuntu 100%. Noneho aza muri iyi si kugira ngo asohoze we byakunaniye gusohoza, ya mategeko wowe unaniwe kumvira, iwe ayumvire mu mwuzuro wayo wose. Ko ufite ideni ku Mana ry'uko utumvira amategeko yayo, ufite ideni ku Mana, watsinzwe n'urubanza kuko utabashije kumvira Imana mu byo yaguhaye kuyumviramo. Uyu muntu witwa Kristo rero araza muri iyi si, ajya muri cya cyimbo cyawe, iwe yiyumvira ya mategeko wasabwa kumvira yose, nta na rimwe asize. Arayumvira ku murongo uko ari, arayasohoza yose 100%, nta na rimwe yishe. Kandi tukabona Pawulo avuga nawe ngo yagerageze nk'uko natwe tugerageza. Usibye gusa ngo yukuwe ngo atigeze agira gute acumura cyangwa akora icyaha. Ni ukuvuga ngo ibyo byose witwaza ngo ni abantu bancuka, uyu muntu yambwiye nabi ndarakara, nanjye mubwira nabi, uyu muntu se yageze gutya nanjye ngira gutya, ibyo Kristo nawe yabibayemo. Muri kamere y'umuntu habamo yuko igihe cyose ugerageje kumubaza kubera icyo wagize gutya cyangwa se kuki wakoze iki, ahita agaragaza ni iki cyabinteye nyine, kandi akagerageza kwerekana uburyo atari we byaturutsemo, atari we byaturutse mu mutima, ahubwo byaturutse ahandi mu by'ukuri, ahubwo twareba aho handi byavuye. Uko ni uko umuntu ateye nyine, yuko buri gihe umubajije ibyaha bye akubwira ntabwo ari ngewe, ni runaka. Nk'uko Eva nawe, nk'uko Imana abajije Adamu ati se Adamu byagenze bite, ati ni umugore wampaye ni Eva. Urumva nuko abantu nyine bateye nyine, urumva naho aho nyine babikomora ni kuri ba sekuruza sitiri. Yuko Imana imubaza ati se byagenze bite, ati ni umugore wampaye, ati umugore nabibaza umugore ati Eva n'ibiki wakoze, ati ni inzoka. Urumva bahora nyine bashaka nyine icyo bireguza nyine. Rero ibyo rero Kristo nawe ngo yageragejwe nk'uko nawe ugeragezwa. Ni ukuvuga ngo yabaye mu buzima nk'ubwo nawe ubayeho. Ikintu gusa cyonyine gitandukanya Kristo nawe ni uko Kristo we nta cyaha kimwe yigeze akora. Kuvuga ngo we yakoze, yakiranutse muri byose kandi yarageragejwe muri byose. Wowe wageragejwe muri byose ukiranirwa muri byose, ariko wewe yageragejwe muri byose akiranuka muri byose. Uyu muntu witwa Kristo rero araza muri iyi si nyine abaho ubwo buzima. Noneho ngo amare kubaho ubwo buzima, ikintu cyabaye ni uko yishizeho n'ibyaha byawe byose. Bya bindi byose ukora, yaba ibyo tuzi n'ibyo tutazi, ibyo ukora ahiherereye n'ibyo ukora ahagaragara, ngo ibyo byose Kristo afata ibyaha by'abari mu isi ngo abyishiraho. Ngo ubwe ngo yabamba ngo ibyaha byacu byose ku musaraba. Noneho ngo amare kubyishiraho, reka dusome umurongo nkunda cyane uri muri Yesaya 53, duhere ku murongo waho wa 4. Umva ukuntu Yesaya bivuga. Kandi Yesaya yabivugaga Kristo ubwiwe ataraza, ataragaragara. Aravuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo yishizeho. Nuko ngo Bibiliya cyangwa zikora ngo surely, nyine si ibyo gushidikanya, intimba zacu ngo nizo yishizeho. Imibabaro yacu ngo niyo yikoreye. Ariko twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro. Ni ukuvuga ngo uyu muntu witwa Kristo ngo yishizeho intimba zacu, ngo yishyiramo imibabaro yacu, ngo ibyo byose arabyikorera. Ngo nyamara twebwe tukamutekereza ngo nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro yacu. Ngo nyamara ibicumuro byacu, mwumve ku murongo wa 5, ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe. Ni ukuvuga ngo ibyaha byawe ngo nibyo yacumitiwe. Ni ukuvuga ngo wowe wagombaga nyine kubicumitirwa, wagombaga kubiryozwa ibyo byaha byawe, wagombaga kubihanirwa. Arimo twavuze ngo ba bandi batazizera bazahanirwa ibyo byaha byabo, kuko ubwo nyine bazavuga ati ngewe ibyanjye ntabwo biri mu byo Kristo yagize gute, yacumitiwe. Ubwo nyine babibazwe.
noneho akavuga ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kure kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Aha noneho Yesaya avuga ngo uburyo ngo ibicumuro byacu gushenjagurwa twagombaga nyine ngo gushenjagurwa ngo n'igihano kiduhesha amahoro ngo cyari kuri we. Ni ukuvuga ngo rero icyo ni cyo umuntu witwa Kristo yakoze, ni uko afashe ibyaha byacu agafata ububi bwacu bwose akabwiyambika, hanyuma ngo akabicumitirwa ngo kuko igihano cyagombaga kuduhesha amahoro cyari kuri we. Ni ukuvuga ngo icyaha Kristo yigeze ni icyanjye n'icy'umuntu, ni ukuvuga ngo Kristo ni icyanjye n'icy'umuntu wese. Ni ukuvuga ngo we ntacyo yigeze akora, twabonye ko ntacyo yigeze akora, nta kimwe yigeze akora, kandi ngo yagerageze nk'uko nawe ugerageza. Imana ishimwe rwose. Yakomeza, ndimo kuryoherwa cyane, ndimo kurushaho kubona uburyo nyine Kristo icyaha yigeze nyine cyamubazweho si icyo yakoze, ni icyanjye n'icyawe. Komeza. Iyi rero niyo mpamvu tubyita ngo ni inkuru nziza. Gospel ubundi bivuze ngo inkuru nziza, good news. Nicyo bivuga. Rero iyi nkuru nziza ni uko umuntu witwa Kristo we yaje mu cyimbo cyawe, yaje hagati yawe n'Imana, yaje kuba umuhuza wawe n'Imana, kuko wowe icyo Imana igusaba ntacyo ufite, warakinaniwe. Ariko Kristo yemera kujya mu cyimbo cyawe kugira ngo yuzuze ibyo usabwa ndetse yishyure ideni wowe Imana igira gute ishuza. Kuko tubona ngo ntibishoboka ko Imana ishobora idahanye icyaha, kandi ubwo uri umunyabyaha. Banabyaye n'abantu nyine bavuga ngo Imana ngo ikunda ngo umunyabyaha ngo ariko ngo ikanga icyaha. Iryo jambo ntawe reba muri Bibiliya, nta nawe uzarishaka ngo uribone, ngo yuko ngo Imana ngo ikunda ngo umunyabyaha ngo ariko ikanga icyaha. Iryo jambo ntawe riba muri Bibiliya, nta bantu barivuga gusa ariko nta muri Bibiliya, kuko ntibishoboka yuko icyaha n'umuntu nyine ni bamwe, ni made in people. Ni bamwe. Rero ntabwo ushobora gutandukanya icyaha n'umuntu, bishoboka. Ni nko wakubwira ngo utandukanye icyayi n'isukari wamaze kubivanga, ntabwo bikunda, ntibyakunda. Rero nako bimeze, ariko ibyo byo nabyo birakomeye kurenza ibyo, gutandukanya icyaha n'umuntu. Rero umuntu witwa Kristo, iryo deni wagombaga kwishura ry'ibyaha byawe, icyo gihano wagombaga guhabwa cy'ibyaha byawe, iwe yemeye kugifata ku bwawe. Ariyo mpamvu nyine Yohana avuga ngo kugira ngo umwizera wese, Pawulo akabivuga ari mu Roma twasomye ngo kwizera Kristo wenyine gusa birahagije kugira ngo umukiranutsi mu maso y'Imana, kugira ngo intungane. Rero icyo wizera nicyo Kristo yakoze mu cyimbo cyawe, ukizera nyine yuko wowe akanwa kawe kazibye cyangwa se ucecekeje nk'uko Pawulo abivuga, utsinzwe n'urubanza mu maso y'Imana kuko ubona ko uri umunyabyaha. Ntibishoboka yuko uri buze gutekereza Kristo nk'ukwiriye kwizerwa kugira ngo umuntu akurweho ibyaha, mu gihe utabanje kwitekereza nk'umuntu utsinzwe n'urubanza mu maso y'Imana kubera ibyaha byawe. Ibyo ntibyo ntabwo bishoboka. Kuko hagomba kubanza kwemezwa mu mutima wawe yuko uri umunyabyaha, ukabona noneho impamvu ukeneye umuntu witwa Kristo nk'umukiza wawe, nk'umuntu uza kwishyura ideni. Sintekereza ko no mu buzima busanzwe uramutse utsinzwe urugero rw'abuze ubwishyu, hanyuma umuntu akaza avuga ati ngenda kwishyurira, avuga ati oya ntabwo nizeye ko ufite ubushobozi bwo kunyishyurira. Sintekereza nyine ko umuntu nyine yakwishyurira. Umuntu ugomba kwizera yuko uwo muntu icya mbere wowe ubwawe nta bwishyu ufite. Njyewe ubwanjye nta bwishyu mfite. Ukizera noneho ufite uwo bwishyu, noneho witego kwishyura ubwo bwishyu. Kristo rero we yishyuye ubwo bwishyu. Wowe icyo usabwa ni ukwizera gusa yuko ibyo yagombaga kubazwa Kristo yabibazweho, akabitangira igiciro cyabyo cyuzuye. Ntabwo yatanze 50 nawe ngo utange 50, yatanze 100%. Byane n'abantu bavuga ngo ijambo ry'Imana ngo ravuga ngo tere nambwe 99 n'umunani ndatera imwe. Ibyo ntawe biri mu byanditswe byera. Kristo we yakoze 100%, wose aba gusa kwizera gusa icyo yakoze mu mwanya wawe. Nta kindi kintu usabwa.
ni ukuvuga ngo niyo mpamvu bavuga ngo ntacyo nzanye mu ntoki ngo kibasha kunkiza, gusa mfite n'icyo naguha, gusa ibyo gusa ko nizeye umusaraba ngo wabambwiwe. urumva umuririmbyi yaramaze kumva, ndetse ugasanga umuntu aririmba ngo aririmba ayo magambo ngo ibyo twakora byose, akaba ngo n'umwete wacu wose, ngo ni agahinda gasaze, ngo ni amarira adashira, byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha. uwo muririmbyi waririmbye amaze kumva iki kintu, yuko ibyo yakora byose n'agahinda gasaze, akongeraho n'amarira adashira, aravuga ngo ibyo byose ntiyabasha kugira gute ngo kumukuraho ibyaha. ibaze nawe gukora ikintu n'imbaraga zawe zose n'agahinda kose n'amarira adashira, ariko icyo kintu cyabasha gukuraho icyaha. icyo kintu mwumva ko gikomeye ari akaga. igipimo cyo kwera kw'Imana kirakomeye. niyo byose rero ushobora kubikora, niyo mpamvu rero usabwa kwizera Kristo ko yakoze ibyo mu mwanya we, kandi koko yarabikoze. ntabwo ari igitekerezo nk'icyo tusoma mu nkuru zitandukanye. si umugani. ntabwo ari umugani. ni ibyabayeho kuko yuko Kristo yaje mu isi. ndetse Pawulo we abona uburyo bitangaje cyane, akavuga ngo n'ubwira bukomeye ngo Imana kwerekanwa yambaye umubiri bikamamazwa mu isi hose. uyu muntu witwa Pawulo nyine yabonye uburyo bitangaje nyine. uyu muntu witwa Kristo, tumaze kubona ibyo bintu byose by'ukuntu Pawulo nawe ubwiwe amuvuga, akamuvuga nk'umukiranutsi, cyangwa se ukuntu biri mugaragaza nyine nk'umukiranutsi, ariko kandi ikamugaragaza nk'umuntu wishizeho ibyaha by'abantu, kandi we nta na kimwe afite, akabihanirwa ku bwabo. wumva nyine umurimo nyine yakoze ukomeye. yakoze umurimo nyine wowe ubwawe wakunaniye. yakoze umurimo wakunaniye. kuko tubona umuvandimwe witwa Martin Luther niwe avuga nyine ngo uko umuntu agerageza nyine gushaka nyine kwikuraho ibyaha, cyangwa se gushaka kwikuraho ideni ry'ibyaha byiwe, ahubwo ngo niko arushaho kujya mu mwenda w'ibyaha byiwe. nyine uko urushaho gushaka nyine gutekereza yuko gukira kwawe kuri buze kuva muri wowe, ahubwo niko urushaho kugenda kugira umwenda mwinshi w'ibyaha byawe. ariko uyu Kristo ngo amare kubarwaho ibintu byose, ngo arapfa, amare kubarwaho ibyaha byawe, amare gushenjagurwa, arapfa, arangiza kandi ngo arazuka. yego, ni ukuvuga ngo kuzuka kwagaragaje yuko Kristo yari umukiranutsi kandi yishuye umwenda wawe wose. kuko umunyabyaha urupfu rumuherana kuko nyine ari umunyabyaha. ariko umuntu witwa Kristo yishuye umwenda wawe wose w'ibyaha byawe, ndetse arangiza arapfa, arazuka, kugira ngo wowe numwizera uhinduke umukiranutsi mu maso y'Imana. aricyo twabonye Pawulo avuze mu Baroma, kumwizera gusa birahagije. ntabwo ari ugukora, ntabwo ari ukuba umwana mwiza, ntabwo ari ugusenga amasengesho 40 y'iminsi 40, ntabwo nyine lisite yose ushobora gukora ibyo bintu byose biriya nta na kimwe igaragaza yuko cyashobora kugukiza. ahubwo gusa ikintu kimwe cyonyine birigaragaza ko ishobora gukiza umunyabyaha, ngo ni uko yizera Kristo we w'umukiranutsi abazweho ibyaha byawe, akabihanirwa, akazuka, kugira ngo umwizere. none uyu umwizeye aguheza kwa gukiranuka kwiwe afite, kwa kundi Imana ikubaza. noneho kubera yuko we haba kugurana, habaye kugurana, iwe wamuhaye ibyaha byawe, iwe aguheza gukiranuka kwiwe. noneho Imana ikureba ntabwo ikureba nkawe, ireba gukiranuka Kristo yaguhaye, ikwita umukiranutsi kubera ko Kristo aguhaye gukiranuka kwiwe. ni ukuvuga ngo kugurana, ntekereza ko tutajya wenda tutaza guhushaho akantu kavuga ngo habaye kugurana, kuko ngiye numvaga nyine namenye ko ndi umunyabyaha, noneho nkabishyira Kristo. ntekereza ko n'uwo murimo nawe ari uw'Imana. Imana yaguraniye umuntu, imuguranira, imuzanira Kristo. nagira ngo hatazagira umuntu wumva ko ari we wijyana. mu Befeso igice cya 2 umurongo wa 8 kugeza ku murongo wa 10, avuga ngo mwakijijwe n'ubuntu ngo kubwo kwizera. icyo ni icya mbere. gukizwa biva mu kwizera. nyine
uwo twizera uwo ari we ni Kristo. Mwakijwe n'umuntu kubwo kwizera avuga ngo ntibyavuye kuri mwebwe. Urumva cya kindi nyine uhora wishakishaho, ndumvira amategeko ndashoboye kuyumvira, ndaba umwana mwiza, ndatanga ibya 10, ndasenga amasengesho iminsi 40, uko n'ugushaka nyine ko biva kuri wowe. Ariko paravuga ngo ntibyavuye kuri mwebwe, sibyo? Mwakijwe n'umuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwebwe, ngo ahubwo ni impano y'Imana. Iyo ni impano Imana ihereza umuntu nyabyaha kwizera Kristo. Ndetse aravuga ngo nta nubwo byavuye ku mirimo myiza mwakoze, bya bindi nyine ukora ukavuga ngo ibi ni byiza, ukavuga ngo ibi rwose ni byiza Imana yabyemera. Aravuga ngo nta nubwo byavuye kuri ibyo, nta nubwo byavuye ku mirimo myiza, ngo kugira ngo hatagira wirarira. Ni ukuvuga ngo ibintu byabaye kugira ngo wowe utaza kwira uvuga ngo agakeza ni njye wakihaye, nuko nasenze iminsi 40, nuko nafashije imfubyi, nuko nagize gutya na gutya, ngo ibyo no kugira ngo utaza kwirarira gutyo nyine. Kuko abantu nyine barirarira cyane. Ahubwo nukugira ngo icyubahiro kibe cy'Imana yonyine. Nicyo gusa Imana bikoreye. Kugira ngo icyubahiro nujye utekereza agakiza, uzajya utekereza ko kava ku Mana yonyine, kugira ngo ndetse utekereze ko n'icyubahiro gikuye Imana yonyine. Utaza gutekereza ko icyubahiro nyine gikuye wowe, ko ntabwo ari wowe wabyishoboje. Rero niyo mpamvu nyine bitava kuri ibyo byose nyine Pawulo avuga aho mu Efeso 2:8-10, ko bitava ku mirimo ukora, ko ari impano y'Imana, ko biva mu kwizera konyine gusa, wizera Kristo. Ubwo se tumaze kumva uwo murimo Kristo yakoze ku bwacu, ni umurimo ukomeye. Abizera ndavuga yabikoreye, uwo murimo Kristo yakoreye cyangwa se Imana yakoreye ku bantu bose bazizera. Tumaze kubyumva gutyo, noneho tukabyizera, tubeho gute mu gihe gitoya? Tubeho gute nyuma yo kwemera iki gitambo? Byagaragaye ko nta wundi mwambaro tuzambara, nta uzigera ubaho, nta n'uwabayeho utari Kristo imbere y'Imana. No kongera kwiyunga no kubana n'Imana ni Kristo wenyine. Nyuma yo kumwizera tubeho gute? Ibyenda amasegonda makeya cyangwa se mu niba ibintu twakoraga tubyita gusa n'abakora kugira ngo tubone uburyo twakiyunga n'Imana cyangwa twabana n'Imana cyangwa tubone ubugingo buhoraho, bitadukiza tukaba tubonye uwadukiza tukamwizera, ibi bintu ntabwo biri useful kubikora, like gusenga, iriya mirimo yose twageraga. Then noneho niba biri useful, tubeho gute kugira ngo imico yacu ibe yihe, ingeso zacu zibe zihe? Icyambere nyine nkuko babivuze, icyambere ku muntu umaze kumva ibi, icyambere nuko nyine akwiye kubanza kwizera mu Kristo. Kuvuga ngo akwiye kwihana ibyaha byiwe, akizera mu Kristo. Icyo ni ikibazo tubona mu byakozwe n'intumwa babaza Petero, amaze kugira ati se magambo ndata dukora iki? Akavuga ati mwihane mwizere. Kuvuga ngo ku muntu umaze kwihana, maze ubibwe n'ibyaha byiwe, ubona ko atabashije kwikiza, akizera Kristo nk'ubasha kumukiza wenyine, ngo uwo muntu icyo ari buze gukora noneho ni ukubwira ngo aratangana no kubaho bihuye n'uko umuntu ashaka. Ntabwo bivuze ko gukora imirimo myiza ari bibi, oya. Ikibazo nuko ubuze gutekereza ko iyo mirimo myiza ubuze gukora no kubyara agakiza. Ahubwo agakiza ko kabyara imirimo myiza, ntabwo ari imirimo myiza ibyara agakiza. Icyo ni ikintu cyane nyine ugomba kubanza kumenya. Noneho rero ku muntu wizeye, ako gakiza niko kamubyarira imirimo myiza. Imirimo myiza utekereza gukora yose, kuko uwizera Kristo akwiye kuba. Ariyo mpamvu reka nkurikije icyanditswe nyine bagwira ko bakwiye kubaho, kiri mu Bakolosayi igice cya 2 umurongo wa 10, aravuga ngo nuko mugende nk'uko bikwira ab'umwami. Aravuga ngo mumunezeze muri byose, muri byose. Ntabwo avuze ngo mumunezeze muri ibi n'ibi n'ibi n'ibi, kwa kundi nyine ujye ushaka gutoranya nyine ibyo uri bunezeze mu Imana. Niba utaboneza avuga ati gusenga aho byarananiye, ariko ushobora kujya muri korali, cyangwa se ibi n'ibi kuvuga ngo ni ukunezeza Imana mu byiza byose ukwiye gukora. Aravuga ngo nuko mugende nk'uko bikwiye ab'umwami, munezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, wikinde kandi mwuke kumenya Imana. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ahamagarirwa kwera imbuto z'imirimo myiza yose. Ya mirimo twavugaga itabasha kugukiza, nyuma y'uko wizeye
usabwa kwera imbuto z'iyo mirimo myiza. Ukwiye kuba nk'umukristo ugaragaza imirimo myiza, imbuto. Rero umukristo yera imbuto, kuko nizo abantu babona. Tukasha kuvuga ngo uyu muntu koko yizera Kristo bitewe n'izi mbuto tugenda tumubonaho. Izi imbuto zihamya ibyo twatura ko twizera. Ko tubona no mu Bagalatiya 5 tubona Pawulo rwose agaragaza imbuto za mwuka w'Imana n'imbuto za kamere. Rero nujya hariya urabona imbuto zose ukwiye kwera mu Bagalatiya, ubone n'izo udakwiye kwera. Ubwo niwe wibonaho izo za kamere, ubwo nyine ubwo rwa kamere ntabwo wizera. So dusoza, wahamagarira abantu bahangaha kuri uyu murongo ubabwira iki? Nuvuga ngo mu munota umwe ni icyo uhamagarira abantu? Ubutumwa ni bumwe. Ni ukuvuga ngo Kristo aduheza nyine kubwira abantu, ni ukubabwira bakaza kuri we. Kuko ibyo Satani nyine yirirwa gushaka kubwira ngo ufite igihe, ejo uzihana, nta nuzi yuko niba ari uyu munsi ejo azabyuka ariho. Ntawe ufite isano ry'uko nyuma y'iminota itanu ari buze kuba ariho. Kandi nupfa utarizera Kristo uzajya mu rubanza. Imana rwose hari umunsi w'urubanza wowe urahari. Ibyanditswe byera nyine Bibiliya nyine iragaragaza ko hari umunsi w'urubanza. Rero nupfa utizeye Kristo, ni ukuvuga ngo uzaba witeguye kujya imbere y'intebe y'Imana, Imana ikagucyuba, kandi urwo ntabwo ushobora kurutsinda. Ko twabonye ko hari abatsindishirijwe urwo rubanza ruzaza n'abizeye Kristo. Ataramwizeye uzapfa atamwizeye uwo muntu, cyangwa se uwo Kristo azasanga ataramwizera, kuvuga ngo uwo muntu ureti azaba amaze gutsindwa n'urubanza. Kizakimukuye nukugira gute? Ni ukujugunywa muri ya nyanja yaka mazutu n'umuriro. Ubwo rero icyo nahamagarira umuntu wese ni ukubyizera bikiri none, ni ukwizera Kristo bikiri ubu, agatakura ibyo yibwira ko ashobora gukora byiza, agatakure ibyo atekereza ko yakora kugira ngo akizwe, agatakura ibyo byose. Kuko twabonye ibyanditswe byagaragaza yuko ibyo bitabasha kumukiza. Nk'uko umuririmbyi nyine twavuze ngo ibyo twakora byose n'umwete wacu wose ngo ni agahinda gasaze, ngo ni amarira adashira, ibyo ntibyabasha kudukuraho ibyaha. Ibyo rero ni ko umuntu wese akwiye kwibwira, ahubwo agatekereza umwe gusa ari we Kristo ukiranuka, yuko ari we wabasha kumukora ibyo byaha byakamwizera, hanyuma akaba uwera n'umukiranutsi mu maso y'Imana. Imana ikomeze ishimwe ibihe byose. Hano hari ijambo rivuga ngo dusoza, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho, kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Hanyuma ku bizera bo, Hebrews cyangwa se Abaheburayo igice cya 10:23 aravuga ngo dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega, kuko uwasezeranije ari uwo kwizera, ari uwo kwizerwa. Amen. So ndagushimiye cyane. Yego. Brother Ngoga, Imana iguhereza umugisha cyane kwitabira ubutumire bwacu. Twiringiye Imana kizongera kuduhereza kubana nawe ahangaha ku zindi topic zitandukanye. Hano ushobora kuzagira ibibazo bigiye bitandukanye kuri iyi topic, kuri iyi ngingo, wowe uzareba iki kiganiro. Ndagusabye kugira ngo uzabyandike muri comment, hanyuma niba ngombwa tuzongera tumutumire, cyangwa se natwe tubisubize tumutumire kugira ngo asubize, cyangwa se n'undi wese yazaza agahera ahangaha kuri ibyo bibazo akabisubiza. So muhawe ikaze mu kudukurikirana. Turatangiye, twizere ko tuzatangirana namwe, kandi Imana izakomeza kutuzurana ndetse no kutwereza hamwe muri uru rugendo kugeza aho Umwami wacu Yesu Kristo azagarukira, cyangwa se urupfu rudutwaye. Imana iguhereze umugisha mwinshi. Urakoze nawe. Yego.